byose byatangiye shema n'abatamuriza bafatanya gufasha abashavuye urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira byageze naho urugamba rwenda kubagamburuza ko shema n'abatamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa iyi nkuru ntigucike Kafara. Karame batamuri. Uko byihanganye usanze turangije gufungura. Nta kibazo ariko. Shema kurura ko gatebe bashyikeho. Ugira ngo se ndanicara ko nari nanze kunyura ku rugo. Nanze kunyura ku rugo. Kuva ryari zo kudusuhuza. Ahubwo se wongeye kwambara ipantaro ryari ko mperuka wiyambarira ku gafara. Uzi kumubajije ikibazo nanjye nari ngiye kumubaza. Ari nambara se kandi ejo bita Shema nawe batamuri. Twiganiraga. Twiganiraga Kafara ko Mbabariye ko njye muri kamere yanjye ngira amatsiko. Reka rwose mubaze. Nk'uburegezwe n'ikibazo. Nanga ababasura se. Ngo susubije ikibazo ubajijwe Gafara. Yoze hano nje gusuhuza Gashema kuko numvaga mukumbuye. Ariko imyaka ishize se ubundi bw'umukumbuye. Ni uburenganzira bwanjye ariko. Gashema ntumubona rero yaryamye Gafara. Ko numva ntagera ntamubonye se. Ubundi se waba wasabye uruhushya nyina w'umwana Gafara? Gusuhuza umwana nabyaye se bigomba uruhushya batamure. Mare ikibazo ubajijwe gifite ishingiro. Ubwo niko Josiane yababwiye rero. Uretse azabi nsobanurire neza. Alo? Josiane. Alo? Josiane. Ni wowe watanze amabwiriza ko mbere yo gusura umwana wanjye nzajya mbanza kubisabira uruhushya. Iki mbere yo kugera ute? Ubona nindi kwa Shema. Ariko waravuze ngo ntibamu umwana utabyemeye. Shema unyumvire nawe. Mbere cyo gukomeza duhimbire. Niko Josiane. Ewe nawe uributse kumusura vuba ntugasheke. Imyaka se yose. Imyaka yose. Cyangwa hari ikindi kikugenza Gafara? Umwana wanjye nagira icyaba n'akazi kawe. Josiane, usubiza icyo nakubajije wimbwira ubusa. Aha. Akira batamuriza muvugane unyemurira ikibazo. Reka ndamuheshe amabaro yo bavugana. Wese mwavuganye. Akira batamuri, akira rwose. Alo? Batamuri. Ndagusabye Gafara sinkibeshye ngo nkorere ku mwana. Alo? Alo? Hey, vita Josiane. Hey, ni papa Gashema. Ngo ngwiki? Ndavuze ngo ni papa Gashema. Ah, urangwe cyane. Ngutunguye gute se Josia? Kwa papa Gashema. Papa Gashema. Ati nta jaga Gashema niwe wari mwe. Ari uko umubyara se, ari no kumwita izina igikomeye ni ikihera. Amutwisa meza ngaye se Gafara. Icyo ntakubwiye wibwire na uri mukuru. Ariko se ubundi Josia? Umva Gafara. Se wavuze papa Gashema. Tunjyane mu makanyishi muri iki gitondo. Inawe sindasamura. Ufite ubwoba ko nza kugutera umwaka use mama Gashema? Wowe se ko nta utera nge kuki na utera? Cyo kubanzura mutatari gusa Gafara. Icyakora sinabura kukubwira ko uri umuntu mwiza. Umuki? Umuntu mwiza. Kuba se tumaze umwanya ungana gutya utarankupa urumva utari umuntu mwiza Jazia? Nyamara nushaka ukomereza aho rwose. Wari witeze se ko nkukupa wakubwiye ko ndi kupa kupa nyinshi. Ntubuze byose uransekeje. Se kubanza wabuze icyo ukora ukamushaka nk'imirimo Gafara. Mirimo ki se ubwo Josia? Ubwo se ubutabuze icyo ugera ukaba wanjeho. Iyo ushaka igipirizo mugakina cyangwa ugahabwa igipirizo. Aho igihe wahereye. Mbo. Ndumva usa n'utangiye kundambirwa nkubwira icyo nari nkuhamagariye. Nagize ngo wanakirangije maze ahubwo. Nagira ngo nkubwire ko naraye nkugaye. Umugayo ubu n'ugayo ugawa yigaraniye rero bimenye. Wangaye iki shera? None se komera ukabararetse kwigeza nka na ukemera ko ari nge se wa Gashema gutanga amabwiriza y'uko ntemerewe kumusuhuza byaje bite. Ariko uzi kubangamira uburenganzira bw'umwana Josia? Ngo buki? Ariko Josia,
uzi ko mbabazwa nibyo ukorera gashema koko eh nka buriya kuki witambitse hagati yange nawe ariko kwirwa niki se kutagarutse kumureba wambayije ivugere sha ngenzi ko icyo naba narakoze cyose nagikoreshwe n'urukundo subunyamaswa urabyumva ubwo sura cyane iki wategereje kanaza kumusura hani wange muri hafi ko ninda pumva ngo ukamuvana kwa shema nta kintu turumvikanaho se abumvikana ubwo nibande njewe nawe nange si wowe no kwa shema cyangwa wowe nange no kwa shema Sugo Josiane kubisagira. Haraba kinze. Ura ntagaragaje ko adashaka gukemura ikibazo mu nzira nziza. Batamuriza Shema nawe nyiranjije. Nimwiboneye. Ariko Josiane buri ya rwose nzamugire. Rwose ngende ibaza. Shobu turakomeza ikiganiro kandi ikibazo kirabyumwe ari kadahari. Shema. Ngende umva nta mpamvu yo gusubika gahunda wadutumirije. Ikibazo cy'agashema kigomba gukemuka. Ngafara se ko twabatumiriye ngo wowe na Josiane mwumvikane ko ugomba gutwara umwana ngo amurere. Josiane akaba agashaka ibiganiro tubigenze tumwumve. Ariko abantu bakuru bagira batya bagaterera n'uwo bibarutse koko. Ndishira muteganya ariko. Bakanga kwicara hamwe ngo bacoce ikibazo gihari kibonerwe umuti. Adashaka ibiganiro nyine ni kigaragaza ko adashaka kurera agashema. Nimwumve murere ibindi njye nzabyirengera. Ariko Gafara. Tumuguha ejo akagaruka ati nimu mwana wanjye uhorona twasubiza iki mwese we hine soko rwose kandi nawe uboneye ko Josiane adashaka ku mwana hari undi murero utari we yabishaka twabishaka bigomba kuba arata kwari nyina se yamwonkeje imisinga none se Shema nawe batamuriza ko mwakurikiranye iki kibazo kuva kikivuka yemwe mukemera no kurera umwana kugeza magingo aya mukaba mubona uburyo se na nyina buri wese ashaka gukurura yishyira mwe musanga hakorwa iki kuba mu mwana wanjye umva nkubwire nyiranje gose kubganje numvaga bumvikanye umwakemera ukunda twari umwana akamurera nakuntu byabisubiye erega naryo twari tugambiriye tubatumaho gusa byumvikane neza ntabwo tumurambiwe ariko kubganje numvugiye cyari kigeze ngo umwana ajye kwamubyaye aho uravuga neza Shema nta mpamvu yuko umwana akomeza kurerwa n'abatara mubyaye umva aho kugira ngo tumutange ariko bidaciye mu bwumvikane twamugumana n'ubundi twaramureze dore imyaka ishize ari ingahe oya batamuri ngise uko mbyumva waya rwose mwakoze icyo twagombaga gukora hasigaye umwana nagiye kuba mu byaye ese mbasaba ikintu kimwe bavandi turakumva rwose ko nanjye ndi umubyeyi aho kugira ngo uwo mwana ateze impagarara mwamumpaye nkamurera oya mukecu waya rwose ikibazo ni cyaba gikemutse wasimburanye na cyangwa se ariko nyamara byaruta ahubwo batamuri mereze iyo telefone nkwereke urashaka gutelefona ndese Shema akira ndashaka kubaza Josiane niba ko duhangayikiye umwana we nako nawe muhangayikiye unamubaze niba yemera ko namujyana mu rugo nkamurera Shema umumbarize ibyo mukora byose ariko mumenye ko Josiane atari ufata icyemezo kuri Gashema wenyine nite batamuri Josiane ni Shema niko ndakumva kuki ugiye ikibazo kidakemutse urumva atari agahimano agahimano mbona Shema ngirandi vuga icyo ntekereza nabo n'ubwiye adashaka kucyumva akavana makandi karenge ariko icyo si cyo gisubizo bazi se remera ku mwana byibura yatwarwa na nyiranjishe ariko nyiranjishe mutwaraye Shema icyo navuga rwose si nifuguru umwana kugakorerwa na nyina nta wuzi ibyo mubyumve mu gite bye kandi Nabashize hamwe akera kumbo tozo rukundo